Bitazagenda uko dushaka. Ibyanditswe byera bivuga ko izasaza nk'umwenda twambara. Ibibaho bitera ishavu, bye kujya bitubabaza gusa, ahubwo bije binatwiteguza kuza kwa Yesu Umukiza wacu. Mureka abo byabayeho babivuge. Muranyumvise buriya? Ariko ku bapfushije umwana, ku bapfushije umubyeyi, ku bapfushije umuvandimwe, rurajyana. None ko umuntu akubwira ngo uyu wabikoze ni Satani, yabitangiriye muri Edeni, akaguha urutonde rw'ibyo Satani akunda, akaguha urutonde rw'ibyo Imana ikunda, ukananga, ugakora ibyo Satani uwagukoze mu nda, ukabona ugiye gukora ibyo ashaka, uba ufite amazina abiri. Irya mbere uba uri igisekeramwanzi, irya kabiri uba uri injiji, irya gatatu uba uri inkunguzi. Iri ni ishuri tuba duhawe. Wari ukwiye kuvuga ati: "Ah, ni mbese Satani nimugerageze kumupersonifiya, abe umuntu nk'uwo muturanye, abe umuntu nk'uwo muturanye." Noneho abe yadukoreye ibintu nk'ibi ngibi. Icyo nzi cyo, polisi itahabaye haba ibibazo. Mwanyumvise buriya? Sinemera, sinizeye ko iyi mitwe ingana itya yose wayiyobora ukajya uribwira ngo mwihangane, nimumureke, Imana izabimuryoza. Sinzi niba iyi mitwe yose yagenze ute yabyemera. Hari abajya ku bapfumu, hari abashakisha ibiki, hari abarasa, hari abatema ngo nabo bagenze ute. Bihorere. Ariko kugeza uyu munsi reka mbabwire ngo ni Satani wabikoze, kandi abikoze hamaze iminsi, ko yabitangiriye kwa Adamu na Eva. Ariko n'uyu munsi bavuze ngo ababyinnyi hariya n'igiterane hariya, wajya mu babyinnyi. Bavuze ngo inzoga hariya na hariya bari kwiga, wajya kurunguruka iyo amacupa ari. Ni ikimenyetso cy'uko uturanye n'umwanzi utabizi, uri igisekeramwanzi. Nguwo umugambi. Ubwo abasigaranye akenge uhereye none barataha bari kugira gutya ngo Satani sinzamwumvira n'akangana ugwara, ibyo yankoze birahagije. Sibyo. Amfakaze, angire incike, antere guhunga, anyicishe ubukene n'inzara, nindangiza ahamagara abajya gusambana mwitabe, nahamagara abambara nabi njyeyo. Iyo ubikoze uba uri igisekeramwanzi. Kandi Yesu ataje, mbasubiriremo, ngo adutabare, umugambi wa Satani ni uko twese azaturundarundira mu butaka. Ni mwiza? None se turamukorera nkandi? Ubwo uwo ni umugambi umwe. Icya kabiri, ngo muri ibi bitubaho haba hahishemo n'umugambi w'Imana, haba hahishemo umugambi w'Imana. Mu gitabo cyitwa Uburezi, ndi kuri wa murongo ngo izahanagura amarira yose ku maso. Mu gitabo cyitwa Uburezi, 337, harimwo amagambo avuze ngo: "Toutes les questions que nous nous posons à propos de notre vie trouveront alors une réponse." Ibibazo byose twibaza ku bihereranye n'iyi mibereho yacu, ngo nitugera mu ijuru byose bizaboneka igisubizo. "Là où nous n'avions vu que perplexité, confusion, projets avortés, plans contrecarrés, nous verrons les desseins tout puissants, victorieux, harmonieux de Dieu." Ngo aho mu buzima bwacu twahuye no guhangayika gusa, urujijo, imishinga yacu yakomwe mu nkokora, imigambi yacu yaburijwemo, ngo nitugera mu ijuru byose tuzabona birimo umugambi ukomeye kandi uri mu intsinzi kandi udahusha wa wundi ushobora byose. Ibi ndabisobanura ntanze ingero, kandi ibi bigiye gupfa kuvugwa gusa, ahubwo buri wese abyumva, buri wese ajya abyumva. Tuyamanike tuvuge ngo: "Mana, uzi ubwenge, ni wowe uzi ibinkwiye," twicecekere. Hari ukuntu ujya ubona nko mu miryango, njya nkunda kubibona, ukabona ubundi nko mu miryango, namwe muzabikorere ubushakashatsi, uretse no mu miryango, no mu isi muri rusange, niba abantu bavutse ari abantu 10 mu muryango, washaka ugashyiramo n'ababyara babo na ba nyirasenge na ba nyina wabo. Muri abo bantu 10 cyangwa 15, si kenshi wabonamo batatu bazima. Ibyo mvuze muranyumvise buriya? Ubuzima mvuga bakwita ku bibazo ngo ubone barabyikoreye, si kenshi. Mu bantu 10 haba harimo umwe, baba bakabije bakaba babiri cyangwa batatu, abandi ari uturegeya, ari bandi. Ibyo niko imiryango ipanga. Noneho hano baravuze ngo hari ibintu byatubereye urujijo, hari ibintu byatuburagije, hari ibintu ngo hari n'imishinga yacu yaburijwemo. Ndatanga urugero yenda rworoheje. Ukabona nk'umubyeyi abyaye umwana wa mbere, agize imyaka 3 arapfuye, bikamubaho bikagenda bikagira inshuro 8. Ntibibaho? Nimujya mubibona. Kandi asenga, anaririmba, ari n'umudiyakoni. No muba mujya mu bibazo byabo, mujya mu bibazo byabo watagenje ute? Atarimo, nta bibazo ateza, ahubwo akemura ibibazo, ariko agapfusha inshuro 8. Nawe ukaba wakibaza si iyi Mana yo ubu ni ukugira ngo inamubabaze tu, yabonye ari byo byiza ngo ariko nitugera mu ijuru nawe azabona igisubizo. Reka mbaye nk'urugero: aramutse uwo muryango ashatsemo, aramutse Imana imukunze, ariko umuryango ashatsemo akaba ari abanyamahane, ni urugero. None Imana ikareba ikavuga iti: "Aba bana byaye ni abasemusa, niba abo udusore tw'imyaka 15, 17 ntibazajya no gusenga, niba abandi ipantaro izajya ijya munsi y'ikibuno, ikariso iri mu mugongo. Nibakura noneho bazicaho muri karitsiye, bazagenza ute? Nta n'umwe uzajya mu ijuru, kandi uyu mubyeyi ndamukunze." Imana igapanga ngo nzajya mbajyana bafite imyaka 3, uw'itatu nta cyaha agira, nareguka mu ijuru muha abana be 7. Ubwo uri kumva ugezeyo utayisengera? Aba ari wowe ukunda kurusha bose. Kumva utayigurira. Ni iryo jambo rivuze ngo izaduhanagura amarira yose ku maso, nta mushwari izaba ihari. Ahubwo ngo nusobanurirwa ibyakuburagije uzavuga uti: "Yego yemwe, nuko nta binyobwa nk'ibyo mu isi bizaba biriyo." Wayibwira uti: "Ubwo nibaguhe uburago warakoze." Ariko ubu muri ubu buzima bwacu bureba hafi ntabwo twashobora n'ibindi bisa n'ibyo, ntashobora gutangamo ingero nyinshi ngo imishinga yacu yakomwe. Ugahinga ibinyomoro aho abandi batindura, ugashoramo amamiliyoni, maze bitangiye guhisha neza, bimeze neza, bikagera bikibera urubaho, ntuzavanemo na kimwe. Ukorora nawe byari bije, ugiye kugeza usoroma wicaye, abanyazi ntibasigaze n'imwe. Ukiga n'akazi kari kageze ku meza, ngo muhunge byahindutse. Imana ngo byose izagira bigusobanurira, kubwira ati: "Rero mwana wanjye, ibinyomoro byari byeze pe, burya nkuruzi wari uzavana miliyoni 10, ariko ntabwo wari uzasubira i Nyagatare mu murimo, niho ndi kuvuga. Ubwo wari ugwiriye ko ukicarana na bene wanyu mukanywa inzoga n'ibyeri, ubwo ijuru ukaba ugenda ute? Ndebye ukuntu wankoreye imyaka irenga 30, ndabirumbya, niyo mpamvu wicaye aha ngaha gusa. Rwumva utazasengera." Nguko uko Imana izahanagura amarira yacu n'ibindi. Hari n'abo twishingikirijeho mu muryango, nabyo Imana ikabona utazajya mu ijuru. Imigambi yayo ni uko ibipanga, ntimujye mwivangamo. Ahubwo wowe menye ngo ni ku isi igenda ute, ni ku isi ipanze. Ndabisubiramo: nitwigerera mu ijuru, aho uzi ubuzima bwawe bwabaye guhangayika, humura bazagusobanurira kandi uzumva ari byo byo. Aho uzi hakubereye urujijo, uzabibwira. Aho uzi imishinga yawe yagiye iraburizwamo, ubu reka mbabwire, bamwe bagize ngo ni umuvumo. Abantu benshi basenga, iyo bashoye imishinga irapfa. Abemeranya nanjye, si bose ariko abenshi, abemeranya nanjye, wabipanze neza, ifacilités zose zishoboka zigenda ute zihari, ariko wakinjira kuri terrain ahandi bayatinduye, wowe ukagenza ute? Ukayabura. Imana izakubwira kandi nawe buno wabyibwira. Ushatse nawe watangira kubyibwira. Noneho n'imigambi yawe yaburijwemo, ibyo byose ngo nitubisobanurirwa, ngo tuzabona birimo umugambi mwiza udahusha wa wundi ushobora byose. Ngibyo ibijya biba mu mibereho yacu, ni ku isi igenda ute? Mbese iyo biramutse gutyo uko Imana yabipanze, ni uko bigenda. Ubwo icyo turi gukuramo, nta buswa uba wagize, ntimuba mwavumwe, ntuba uri ikinyabyaha, ntacyo uba wari gukora utagenda ute utakoze. Kuko hari igihe umuntu ajya asigara yivuma, akavuga ati: "Ariko iyo oya." Ni ku isi igenda ute? Ni ku isi ipanze. Noneho yenda ubwo mumaze kumva umugambi w'icyigisho, reka twerekere uko twaturana n'iyo mipango. Muri iki gitabo mfashe cyitwa Un esprit positif, cyangwa se intekerezo zituje, ndasoma mu icyigisho kivuga ibyago cyangwa se ibiturwanya. Ni urupapuro rwa 252. Icyigisho ubwacyo ni uko cyitwa ibituragiza, ibiturwanya, ibyago, cyitwa adversité. Uyu mwanditsi yagerageje kwandika amoko yabyo, aravuga ati: "Ibya mbere bituburagije ni ibyo mu miryango iwacu." Hariho agahinda mu miryango nako kashokoje kabi. Hari abarira biyorosa amarira n'agahinda, abonye nk'ijoro rimwe agaseka, yajya kubishimira Imana atanze ituro. Ubwo ni abagabo n'abagore, ni abana n'ababyeyi, mbese ibyago byose ni ibyago, cyokora ntibiba bisa. Icya kabiri ni imirimo dukora. Isi yuzuye ibihombo no kubura akazi, ibyo nabyo biburagije abantu, n'amategeko abagoye mu mikorere. Isi yuzuye concurrence, aho ibihugu binini bigambiriye kurya ibito. Isi yuzuye ubwenge bw'uburyarya, aho umuntu akurya akagushuka ko ari weho uri kurya. Iyi mishinga yose mibi mujya mubona, muzana ya muzabona ya tuzabigira, muhumure, keretse ari nyoko. Naho ibintu byose nk'ibyo bazabikubwira atari nyoko wakonkeje, uzamutera umugongo wirebera iriya. Ibyo ni ibiturwanya. Icya gatatu, la santé, ni aya magara yacu mazima bisoreshwa urupfu. Isi irimo indwara, ku buryo hari izirwagwa ugasenga ngo urwaje apfe. Ibyo nabyo mujye mubyumva ko bibaho, ntabwo ari ugupfa kubivugisha umunwa. Urarwaza ugasenga nk'umwaka umwe ngo akire, uwa kabiri ugahindura isengesho ngo apfe, nabyo ukabibura ukarira. Ibyo biraturwanya. Noneho hakaza nyina wabyo, ari we rupfu. Icya kane ni imitungo ya bene yo irimo ibibazo. Icya nyuma ni impfu zitunguranye, les accidents, ibyo bita impanuka. Ibi nibyo bikora kuri roho, ugasanga abantu barashengutse, barashize. Biriho rero, ntawe wenda kubishyira. Mu nama bagiye kuduhanya nizo nshaka, mureke twese, buri wese ku giti cye, avanemo uko azifata. Ntabwo ndi guhanura nabi, ariko none se ubwo uri kubona iyi si muri kumva wakora igiki? Maze tureke n'abandi daka, twivugire n'abo musengana, abagorozi bonyine. Twavuga abagorozi bonyine musengana nk'300,000, niba aribo bari kwita. Ubwo urumva bakoresha uwo mushinga, mazi imyaka ikazaba 10 ntawe uvuyemo. Ubwo ntimubizi ko azavamo? Hari ubwo muzi uwo ari we? Ibyo utenda kubuza rero, jya uratuye, ahubwo wiga uko mwaturana, wiga uko mwaturana. Turi ku isi. Abasobanuzi bamwe bavuze ibintu nemera rwose, baravuze ngo naho ibintu bitagenda nk'uko ushaka, tanga amahoro. Ibyago byarabishe, akaba ari byo usarura, ariko atari byo wateganyaga. Noneho que faire face à l'adversité, ni gute twahangana n'ibyo bituburagiza? Kubikuraho byo birashoboka? Oya. Ariko habaho kugenza ute? Guhangana. Guhangana. Ni ingingo esheshatu, ni nazo nsorezaho. Ni ku isi ipanze. Buri wese amenye imbere ye hari uko bimeze. Comprendre que la diversité est universelle. Icya mbere ngo sobanukirwa neza, umenye ko ibikurwanya ari rusange. Icyo iyo ukimenye uba ukizeho gato, ubu bukira byo ntibishoboka. Ngo iki? Iyo ubimenye ukizeho. Ibiturwanya, kambaho urugero rw'ibyo muzi, kambaho urugero rw'ibyo muzi rujye rutwimura. Umuvandimwe umwe, abenshi bari aha baramuzi, yari umusore muto ubyaye rimwe, urangije kaminuza, wikorera, wifitiye udufaranga, ari muri bizinesi ze, agwa Uganda. Bamwe baramuzi. Noneho umudamu we, umukobwa mutoya, urumva ubyaye rimwe ni mutoya, banakingiwe ari batoya. Ubwo amakuru aratangazwa ko baraza kumushyingura hano iwabo. Igihe kigeze, uwo mukobwa nyina ni umupfakazi, yamureranye na musaza we, nitwo twanasigaranye. Noneho afata n'akana ka musaza we wapfuye, ubwo kabyara k'abo bana, abarera ari batatu: uduhungu tubiri, kisengeneza ke n'agahungu ke n'agakobwa. Ubwo noneho wa mwana w'umusore yararangije kaminuza, nawe ari dogiteri. Mubyara we afata moto amuhekaho ngo bategure aho bari bushyingure muramu wabo. Imodoka irabakandagira. Ubwo umurambo wavuye iyo usanga imirambo ingahe? Ibiri. Si bibi? Ntihari igihe biruta ibyakubayeho byose? Komera rero ko nawe ahoze kwari uko inkuru ya Yobu ari iya kera, kwari uko inkuru ya Yobu ari iya kera. Uzi gupfusha abahungu barindwi n'abakobwa batatu umunsi umwe? Ariko ubwo ibyo bintu uri kubyumva, bangahe? Barindwi n'abakobwa. Yigire mbisi. Ubwo abatarabyaye ngo bagire na bane, harapfa mu 10 nk'abo kwa Yobu, si uguheha bikarangira. Banza wemere ko ibikurwanya ari rusange. Ntabwo uvumye, ntabwo byakurobanuye, ahubwo bijya binyura no ku bandi. Kwanza igihe mwagiye n'aho byabaye, jya urareba uhita ufotora iyo pica, vuba cyangwa kera, vuba cyangwa kera. Icy'ingenzi ni ugutunganya imibereho yawe, kuko ni ku isi. Iyo icyo ugisobanukiwe urakomera. Ntabwo nyine biba biciyemo, kuko si ibyo uba washakaga, ariko urageza ute? Urakomera. Icya kabiri, ne pas être trop exigeant envers nous-mêmes. Ubwo dusobanuye mu Kinyarwanda cyahoranije, ntukagere akabya kwiteteshwa. Ubwo niko bisobanura. Si ntibikaze? Ngo wumve riweho ibyawe bika. Oya, naranezerewe ibyo nasomaga igitekerezo cya Dawidi. Dawidi yiyirije ubusa ngo wa mwana yabyaranye na Betisheba ye gupfa. Bakundaga abana kera, kandi n'ubu ni uko, keretse utaramubyara. Arangije biranga, ntiyabona igisubizo nk'icyo yashakaga, umwana arapfa. Abagaragu be bari babonye agahinda kamwishe, umwana arwaye kugeza ubwo atari kurya, atari no gukaraba, batinya kumushyira ibyo kurya. Batungurwa no kubona babwiye ngo muze hano muhate ibirayi mu nteke, umwana amaze gupfa bataranashyingura. Intore baratagira ati: "Noneho databuja bibaye bite? Wari wanze no kurya kare umwana akiriho, none arapfuye, ngo ahubwo ngo nibwo uza aribwo ugize appétit, ubwo ushaka kurya." Yarabashubije ngo: "Niyirije ubusa nk'umwana abeho, none biranze, ntabwo abayeho. Nzajya iyo ari, si nzajya iyo ari, ntazagaruka aho mumpe nirire. Ndi kwivunira iki kandi icyo nasabaga ko na mwijya muriteteshwa?" Ubwo byaje, uzibuke ko hari n'ahandi wageze. Niba ari akana kapfuye k'imyaka 2, uzibuke ko wabaye no ku kiriyo cy'umusore. Niba ari umwe upfuye, uzibuke ko wagiye no gushyingura hapfuye bangahe? Bane cyangwa batatu. Ibyo mvuze se mubyumvise? Ntukagire akabya kugeza ute? Kwigirira imbabazi. Kubera ko uwawe hari ukuntu biba bimeze. Umuntu umwe twari kumwe iriya Nyabibwe, niwe nabwiye nti rero twitonde, kandi dutangiye kuvuga ibintu nyine bitwibabarije twebwe. Ariko ubwo hajya mu Kwija hapfuye abarenga 60, yindi Karango hapfuye abarenga 50, mu santere haguyemo bane. Ndamwira nti nituganye ibyacu barabona turi kwirata, tujya inama ngo twicecekere, kuko wabonaga hari nk'akanusu k'imperuka kawe. Mu by'ukuri mwijya murakabya kwitetera. Uruba rwarabaye umunsi itunda ryaribwaga, nicyo cyari kigiye kuzasohoka. Ubwo uwo mushinga uturi imbere, twijya turakabya kwitetera. Noneho cyane mbwire, iyo ikibazo cyabaye haba ari nyir'umusonga, abandi bose baza. Ubundi Ibyanditswe Byera ntabwo bitwemerera kubabara bari kukureba, kubabara no kurira bari kukureba. Ndabara ba nyiri ikibazo nyirizina. Wowe ujya wiherera ugiye aho batari kureba, ubarebe uko hari morale, kuko amarira bafite arahagije, ntiwakongeraho ayandi. Nta cyiza uba ukoze, nta cyiza uba ukoze. Dawidi nawe azajya atwigisha kudakata. Gatatu, ne pas se lamenter sur le passé, ntukivovotere Byatambutse. ibyatambutse. Ubwo ibyatambutse ni kumwe umuntu ajya avuga ngo iyo ngira uburuzi kanivugireho ibisanzwe bitari ibi, ngo iyo niga, ngo kandi mama yanjyanyeyo Ndanga. Ngo ndanga none ku izo mbi zigezaho, ubwo uri kuganya ngo bigende gute? Ni wewe Yesu yabwiye ngo mbese uriganyira wiyungure umukono. Umukono umwe. He kuzagira ugira ibibazo mu buzima ngo yivovotere aha. Harashize nyine. Umugani w'Abaswahili, mambo kwisha, ngo baba, ngo ntibambujije kujya mu babanda, ngo nicyo nakabonye ko none ubyayemo kane. Ubwo mvuze nivugiye ibyo, ntawe nibasiye. Ubwo n'Abagesera ndabavuze n'Abasinga ko none ubyayemo kane se none Ugira ute? Byararangiye. Ntukajye urivovotera aha. Ahashize. Ibyo ntabwo ari byiza, byakubabaza kurutaho. Cyane. Kane, considérer la finitude de la diversité, jya uhora utekereza ko byanze bikunze hari umunsi ibikurwanya bizaba bitakiriho, neza cyangwa nabi. Batanze n'umugani nkunda uvuze ngo "Il n'y a pas de mal qui dure 100 ans." Nta kibi kiramba imyaka 100, nta kibi kiramba imyaka 100. Ibikurwanya hari umunsi bizashira. Uretse n'ibi no muri iyo Yugoslavia byarashize, n'94 byarashize. Njye ndi kujya mvuga ibinini no mu n'abazi iby'Abanazi kubiza amateka, za Holocaust nazo zagenze ute? Zarashize. Zirashira se? Zarashize. Abadage bari bagambiriye gutsemba Abayuda. Ubu ntabwo Ubudage na Isirayeli bihagaritse hariya ngo bigwane, nta n'ubwo Ubudage bwatera kabiri. Kandi koko bwari bwashyizemo akabaraga, kuko amateka atubwira ko harokotse abantu batarenze 1000, kugeza ubwo Abisirayeli baje gushyikira bano bafarasha bo muri Etiyopiya babyawe na wa mwamikazi w'Isheba ngo bajye kubagwiza. Kandi mu by'ukuri tujya gusa bari gutaratara ngo ishyanga ryabo rigenze ute? Rigwire. Rigwire. Ariko Isirayeli irakomeye, ntikomeye? Nta kibi kiramba imyaka 100. Agahinda kagushengura kazashira, neza cyangwa nabi. Niba ari uwo urwaje, azakira cyangwa azapfa, urire inkuru yibagirane, wongere ujye uryoherwa. Nta kibi kiramba imyaka 100. Ibikurwanya jya uhora utekereza ko hari umunsi bizagenza ute? Bizashira. Bizashira. Noneho icya gatanu, ne pas généraliser. Ndajya mvuga imitwe y'amagambo gusa kugira ngo ntabatinza. Ukayashyira muri Ubwo rusange. tugenekereje. Ushyire muri rusange. Ariko reka tuvuge tuti wijya urasakuma. Nicyo Kinyarwanda cyiza kandi bisobanura. Ubuzima bw'umuntu bugizwe n'ibihugu bitandukanye, burimo amasiteti, amaleta atandukanye. Ubwo umugabo wawe ni leta, ni igihugu kimwe, ubwo ni nk'Uburundi. Umwana wawe ni nka Kongo, inzu yawe ni nka Uganda. Mbese ni ibihugu bitandukanye: umurima, inshuti, ku itorero, amagara mazima, kuba udakorora, utarwaye, utwo twose ikirere cyiza mutuyemo cyera ibirayi nka Mutura, utwo twose ni iki? Ni uduhugu dutandukanye tugize ubuzima bwawe. Noneho ngo iyo umwanzi agabye igitero, kuko ariwo mushinga we mubi, agaba igitero mu gahugu kamwe, ntabwo ajya atera ibihugu byose. Ubwo murabyumvise? Cyangwa se yakabije yatera ibihugu bibiri, bibiri, ariko 10 bigasigara bitatewe. Ngo hari abamufasha rero, yatera kimwe, wewe ubwawe ukagaba ibitero muri bine byari bisigaye. Ndabisobanura. Upfushije akana k'incuke, ariko uri inkumi y'imyaka 25, none wanze kurya. Ubwo se nawe nupfa? Oya, wapfushije aragiye, none nawe wanze kurya, kandi n'umwana ugiye, kandi uri umwana mutoya wo kuzabyara abana 12, none wanze kurya ngo upfane nawe. Hatewe igihugu kimwe, nawe ugabye igitero ku kindi cyari gisigaye. Ngo se wowe urafashije? Ubwo nibyo Dawidi yanze. Ubwo ibyo nibyo Dawidi yanze. Ndibuka kera twajyaga ducana umuriro ukanga kwaka, narabikoraga nanjye, kanga kwaka ari nani birakatse, bino birakatse, ukatsa amaso yatukura, ukadaha amazi ukamenamo ushobore bizima. Bandi kubaza umuriro, iyo uburetse hari igihe ujya kubona ukabona wowe ubwawe ugenje ute, uriyakisha. None se ko hakiyatsa n'icyo cyondo watobye? Agahugu katewe nako, ibindi bifate neza, utahaguruka utekera abana, ganiza neza na morale abasigaye, utabatera n'indwara z'imitima. Rinda ibihugu bigenje ute? Bisigaye. Bisigaye. Tekera umugabo na mumesere, ubuzima bwe bukomeze vuba ahahe. Ii, wijya urasakuma ngo haterwe igihugu kimwe, noneho urohemo n'ibindi, nawe ubitere, kandi ibyo umwanzi aba yakoze biba bihagije. Noneho icya nyuma: considérer ce qu'il y a de positif dans la diversité. Tekereza ko byanze bikunze hari icyiza kivuye mu byakurwanije. Ubwo nicyo twasobanuye cyane, tuzabimenya tugeze mu ijuru, ubwo tuzaba dusobanuriwe imigambi y'Imana ngo iri kuduhanagura amarira ku maso, ikubwiye impamvu zabyo, ariko haba harimo icyiza. Ubwo muri ubu buzima haba igihe tubirabutswe, ibyo tutarabutswe tuzabimenya tugeze mu ijuru, badusobanuriye impamvu zabyo. Noneho turi gusoza. Ibitubaho ni ku isi igenda ute? Ipanze. Ntacyo wakosora. Icyo tuzaharanira ni kimwe n'ubugingo buhora, ukabigiramo uruhare. Ukabigiramo uruhare. Ibyo byanditse mu gitabo cyitwa The Mystery of Healing, ku basoma icyongereza, paji ya 74, niho bavuze ngo ku bihereranye n'ubugingo buhora, ngo umuntu wese uzi ko afite ingeso mbi yamubayeho akarande, ngo Imana Data wa twese ishobora kwishora mu mushinga wo kugira ngo akize, ngo Yesu akaza mw'uwo mushinga ngo amufashe ngo akize, Umwuka Wera n'ubuntu bwe bakaza mw'uwo mushinga ngo bagufashe ngo ukize, ngo abamarayika bose b'ijuru bakaza ngo bagufashe ngo ukize, ngo n'abantu bose bakiroha mw'uwo mushinga ngo bakugwaneho ngo ukize, ngo bikarenga bikaba imfabusa uramutse udashyizemo akabaraga kawe ngo wikize. Naho honyine dushobora guhindura ubuzima bwacu tukabuha icyerekezo. Naho ibindi, kuva uvutse kugeza upfuye, ibizakubaho birapanze. Noneho mureke twe n'umuryango dukomere, ariko natwe twitegure. Twitegure. Ndasubiramo, ibi byo bijya bimbabaza, ndasubiramo bikambabaza, ntawe ngaye ahubwo nigaye ngewe ubwanjye. Ubu Satani wamugira umuntu tuzi aho atuye. Sinzi muri kubyumva buriya. Uwawe wapfuye bagasa n'abaguhaye pica, ariko umuniga, ariko ukumwumura ngo akuka kagenda ute kavemo, nta kibazo cyahaba, ko n'ubundi se tuzi aho atuye, ko atuye mu kutumvira. Kuki mumuha amahoro? Ni ibyiza yakoze, ubwo muri kumwitura yarakoze, arinda kuriga ubwatsi yarakoze. Iyo ufite ubwenge, ubwenge bukaba bukirimo, urupfu nirwo rukwigisha kwanga Satani. Mumurwanye mushikamye. Ni Petero ya mbere 5, umurongo wa 8 kugeza 10. Mumurwanye mugenzi ute? Mushikamye. Mushikamye. Aratwanga, mujye mumwanga, mwongere mumwange, kuko ubundi se kutanamuha na ruswa ngo ubabe yarashinze idini, nibura uzi iyo ashobora agashinga n'idini ngo abamusenga yenda bazajye iyo minsi yo ku isi bayimare bamerewe Baguwe neza. neza. Yari kuyobya benshi, nabyo byaramunaniye. Uramuyoboka ukajya kunywa inzoga, akazagutsinda munsi y'ikiraro, kandi wari waramwemereye ngo ndakuyobotse, ibirori byose uzajya uzazana nzajya ndabijya, nuvuga n'itabi nzanywaho. Ariko akavuga ati buretse uzasome igihaha nzakiboza. N'abamuyoboka ntajya abaha agahera. Mureke natwe tubivanemo kumenya ubugome bwa Satani, dukunde Imana, twange Satani n'ibye, Ngo. aba ariyo nyungu muvanamo. Amena. Mwiba ibisekeramwanzi, mwiba inkunguzi, mwibinji umwanzi ajye yidegembye, ahamagara ugende nawe umuzi wanemerewe kumwanga. Imana nidufashe kumenya ko ari ku isi ipanze, imitima yacu ihumurizwe, buri wese agira imyiteguro y'ibyo bimureba. Noneho ku isi Yesu nadutabara tuzagende turi bazima, atinze kuza natwe Tuzasinzirire muri tuzasinzire nk'abandi, ariko dufite ikibari cyo kuzabana nawe. mu izina rya Yesu. Amen.